Urabona ushize agatekerezo nari nakugejejeho, urakibuka yuko nakubwiye ngo ndagukunda, nari nkwaka urukundo, kandi ntabwo urampakanira, nta nubwo uranyemerera. Umva we, ko abahungu batagira isoni. Kennedy wamubonye? Sinigeze ukubwira ngo yaranyerese nanga kumusubiza. Umusore mwiza nk'uriya. Uziko na n'ubu yaragihatiriye. Ngomba kubitekerezaho neza ko kuriya mutipe ashobora kuba nkunda. Uriya mutipe ni ibogare. Amakuru yanyu se? Ni kuva ese muvuye ku ishuri cyane? Tuvuye ku ishuri, ariko mwe mwakinnye, ntabwo muzi. Ya, ntabwo nigeze niga. Ehe, Ariko warabuze. Ah, ndahari, nuko umuntu agenda akihugiraho, nta kindi nyamukomeye se. Ya. Biragenda nyine by'iyi minsi. Twanakoze kati mudahari. Eh, mwakoze kati y'iki? Ya wa mugore mushya. Harya yitwa Mayiserine? Yego. Ah, okay, mwayitsinze se? Sha, subizi ni ibisanzwe. Eh. Iriya mutire Niba yiwe wowe wari yose. kuba wayitsinze. Sure. Ah, sha, nanjye se ko ntinya gusoma, natomboye buriya azayimpa ukwanjye, nzabanza nyibobine. Vuga uzadukopera ahubwo. Ah, mbakopera gute se? Ariko binankunda umuhanga nuwakopeye. Eh, sawa, courage nyine bakubona amanota tu. Eh, nzayabona kabisa. Katugende rero, tugusuhujeho. Turananiwe, tugiye kugira utuntu dukora mu rugo. Ah, ko naho ubutaha. Nanjye ndahari, turi kumwe. Keta, amakuru y'iminsi? Sha, amakuru ni meza. Warabuze? Oya sha. Ese umbona mu kigo buri munsi? Cyangwa ni ukunyanga? Oya sha. Uzi kubona umuntu mu kigo ariko ntakuvugisha? Sinkuvugisha. Gute se? Sha Kenny, Ryari ni ngewe urakaze, ngo urakaze. nguhamagara, ni ngewe nkuvugisha amakuru warigenene, nguhamagara kuri nasi niba musisita, bimeze bite? Ese reka nkubaze, ubwo urabona, reba block ahantu ibiri. Muba mwicaye ahangaha abahungu, abakobwa twicara ngaho. Noneho ibaze iyo foto, umukobwa yavuye ahangaha yagiye kureba kuri iyi block. Eh, ariko ntacyo bitwaye iki se ko ngese naza nkakureba? Nyine wowe birumvikana uri umuhungu, ariko nyine ahita wibuka ko turi abanyarwanda. Byemeze nka bya bindi ngo nta mukobwa ngo utinyuka avuga ijambo ku muhungu, umubwire ngo ndagukunda. Huh? Okay. Ese nyine si ubyumva? Ndabyumva. Hanyuma urabona ushize agatekerezo nari nakugejejeho, urakibuka yuko nakubwiye ngo ndagukunda, nari nkwaka urukundo, kandi ntabwo urampakanira, nta nubwo uranyemerera. Rero ntabwo ibyo bintu biba byoroshye, ni ibintu umuntu abanza gutekerezaho. Urumva, ntabwo wakifata ngo ubwire umuntu ngo ndagukunda, ntuzi imico ye, ntuzi ibyo akunda, ntuzi ibyo yanga. Umwanya mbanze urindire, mbanze nkumenye neza, ngo usobanukirwe nawe usobanukirwe Kate iyo ushaka gukunda ni mukobwa ki. Ndabyumva, ariko ntabwo uzi ko bimaze igihe kinini, kinini cyane. Mu kanya wasanga barikocoye, none nanjye nsigaye ndirira mu myotsi, njye mvuga ngo shango nanjye nagukundaga kandi nabikubwiye. Ese ubwo koko aha? Cyagenda. Nkaba ndeba. Rindira pe, rindira, rindira. Okay, nta kibazo, reka ntegereze, ariko ubwo ntegereje nizeye. Yego. Urakoze. Umva, tube twicaye hariya turuhuke gato. Umva we, uzi ko abahungu batagira isoni. Kennedy wamubonye? Sinigeze ukubwira ngo yaranyerese, nanga kumusubiza. Umusore mwiza nk'uriya. Uzi ko na n'ubu yaragihatiriza. Ariko sinzi impamvu mwanga. Umusore mwiza nk'uriya, reba ni bogari. Nuko ye. Sha, akubona n'ukuntu njye mbona ari mwiza. Icya mbere cyo, uriya musore ntiyakugurira burushete y'imitima y'inkwavu, ntiyakugurira imyenda, ntiyakugurira inkweto, ntiyagusokoresha, se yakumarira iki mu by'ukuri? Ariko nyine sinzi impamvu ureba kuri ibyo byose. Icya mbere aragukunda, ikindi ni mwiza, ariko ntabwo ubona ukuntu ari bogari. Urukundo se ntiyaruta? Ujya umubona? Nta rukundo rubaho. Urukundo iyo warutureninze ruraza mu muntu uwo ari we wese. Kuba udafite amafaranga ntabwo bivuze ko atagukunda. Ntayo afite nyine. Sha, imboga zibona abana koko. Ni ukuri ko nabikubwira, imboga zibona abana. Njyewe nari mufite aranyanga, wowe uramufite arimo aragutereta, warangiza ukabyara. Mukwihere. Oya. Oya, vuga wica ibintu ku ruhande nimba Oya, wamukunze, urabizi vuga uri inshuti mukwihere. yanjye, ni wowe akunda, mukunda. Oya. Yego, kuba ari bogari ni bogari, azi ubwenge, ni n'umukinnyi mu kigo, abantu bose baramwemera, ariko njye Ni umusitari. Adafite Akunda ukuntu abakobwa bamukunda, ubona ukuntu bamwirukankaho. Ni ubucucu. Mbese umusore udafite amafaranga yakumarira iki uretse kubeshya? Ngaho bitekereze nawe. Ntacyo. Ntacyo nyine. None ubwo amaherezo ahora akwaka urukundo, wowe ntumukunda, none ubwo Nzajya mparamubwira ejo, ejo bundi, ejo, ejo bundi. Inote n'umuntu biragendana. Amafaranga ni nk'amaraso, iyo utayafite urapfa. Njye ndumva wazamubwiza ukuri rero, ukambwira ko utamukunda, agashakira ahandi. Ntibimubwiye se Ubona yagira? ukuntu abakobwa bamwirukaho mu kigo, ntabwo Bamaze yabura undi. Bamaze nawe azajya birukaho. Ariko sha, ngomba kubitekerezaho neza ko kuriya mutipe ashobora kuba nkunda. Uriya mutipe ni bogare. Hanyuma urabona ushize agatekerezo nari nakugejejeho, urakibuka yuko nakubwiye ngo ndagukunda, nari ku rukundo, kandi ntabwo urampakanira, nta nubwo uranyemerera. Ibintu by'amafaranga se? Oya, kambitekerezeho neza. Use ndamubwira ngo iki ko namwihebeyeho cyane ra? Ni ibintu umuntu abanza gutekerezaho. Urumva, ntabwo wakifata ngo ubwire umuntu ngo ndagukunda, ntuzi imico ye, ntuzi ibyo akunda, ntuzi ibyo yanga. Alo, Kennedy, bite? Wageze mu rugo? Ah, okay. None se ubu wariye? Sha, maze kureba akavideo kawe ukuntu ukina. Sha, félicitations, wakinnye neza. Umva, waretse tukazabiganira ubutaha turi ahantu hatuje, tutari mu kigo, nta rusaku nyine. Sawa, merci.